Cyane ndamukunda mbanwe rije ya bwo mwikeje za doshire bagi nuki ki kigitera ni yo wabaza imana buriya ndamwe mera cyane nkunda umugore wanje kandi niyabandi babaza bamenya uko ibintu bihagije cyane Mana yanjye warakoze kurema ibitoki ubundi umwana wanjye Emmanuel Jean Claude ndamukunda cyane ariko biragoye Ariko harya dushiga Uba sudagira umunwa kugeza harya Pacifique no kwangarambe no kwa kadubiri Ko nigeze kumva ari byihebe Ko nigeze kumva ari byihebe Sana hano mwereka Kwa kadubiri no kwa Pacifique Nibo dushigaje Ariko nigeze kumva bavuga ngo ni igisambo gikomeye buretse turebe muri ama dossier Se turebe Katurebe ngarambye cyane y'ibishyimbo ku mudugu kuri kusuzugura hasi naha ku kanya kandi cyane n'ese ni ari nge nawe mudugu ni kandi cyashinzwe ibyo mudugu kuguha rwose report yose aho nka report kirako ngarambye kwa kadubire Ariko biragoye. Haguruka. Mutekore kankwere
nagira ngo nkubwire nagira ngo nkubwire ibyo mbona muhana uremera ko utatanze mbigire oya oya cyane hey aye mite mi ba mi ubuto mu ndamusangira komeza ubuyobe bwawe ako nako bikureba utekano turimo turagaraga turimo turabona ko maramo mituweli ntiyishye ariko byumarami abiwanyi ayibishingwe abo wishye urabyemera chawe charanje none wowe ikibazo urenza kuri ibyo ngibyo ikihe nigewe kanura neza nigewe mukeka nawo gabanye ibintu by'amahane gabanye ibintu by'amahane gabanye ibintu by'amahane reka tubirekira ku maramu eh urarenza hi iki ku kumyenda waba ndabaze gato ya kubera ko yewe ngo mu rugo nako napfa kwagera uhabaye ifunguzo nako mwagera mukiha ibigure mukabaranya nayo mbafitiye nako byakunze kwebwe turahabwa ntago ntago turabasahuzi wibivuga nabi cyangwa Manweri araba mwana wanyu aba kutwihera wowe nyirurugo yego niba ibyo mbabwiye mu bijyanye reka njye mu rugo ubwo ni muhasanga nararyama muravugana mugore se niwe mugabo ubunguru murana kuko tibuze kubona ndashobotsera mbwira niki kwisi bagukoreye ukumvura babaye cyane ngaje baragukubita gashyukwa is okay kanu mperutse kunyura hararuguru numva yishwagije na mudugudu ngo bara none bose niki baka ngo ni wish you a pe ya noro ye ndumwe ngo ni ngo kuki reka ngo ni wishye ubu ntibyagutangaza na mukanyaje na mukanyaje cyane ahubwo none bigaho byawe bibonetse pe bigaho byawe haye mite mite ba mi ahubwo jomba mukanyaje akuba gikomanza ukajya kumva ngo aha turashize noneho iki ni igitundu warayigwanyo uzane ngayo umutekano umutekano kweko tuwishakira bana barawuturinde wabyihoreye ko baza mukanyu gatitirara genetira ahubwo wowe nabonye jido zabo zirindwi mu nakuzuruka kandi ukigiza umutekano kandi ko turi buhere uyu munsi ndakagufasha gusa ndakicaje kariya ko karola uko karola uko kwatuza umwana wa kurubana reka kandi ndakinjiza mu nzu ndakiciramo kihorera urakaza neza hani kuzimu aho ugiye guhatwa ibibazo ku bijyanye n'ibyo watumwe waba utarabikoze ugahanwa waba warabikoze ugahembwa ndetse ibihano bihari ni inyundo zigera mu 5000 byakunda rishyura we ngarame hasha uyu munsi barayishyura uyu munsi barayishyura umva wihangane wowe ubikora uko ushoboye kose aya mafaranga amuteka no turayaha ayi bishingo yose naho baducikira ndi ndahari maze kubona ko urumva izi nyana zimbwa ntizijya reka turebe reka turebe reka turebe no genji fashe oya genji Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oya, ndamuvivura amadeni yose yari ariho wapi? Kubanza ndi kurote. Tava hano sho. Vano we mbwira sha vayo hano vayo hano. Jewe se. Jewe. Kasha. Jewe. Don't run. Muri pe don't run. Oye, kumva ko ngatuye. Muri pe don't run. Uba tugiye wona jwa tugiye. Don't run. Muri pe. Muri pe don't run. Ai. Muri pe don't run. Don't run. Muri pe. Muri pe don't run. Ai. Muri pe don't run. Don't run. Muri pe. Muri pe don't run. Tugudarira. Ai. Muri pe don't run. Tugenda kusaba ndabikonda ndabikonda kusaba tugenda je kusura. Kuri muri na ko bitu muri nja twa kunyene nja tugende sha. Ese
reka reka yishuca Puteți cubigete cu. Puteți cubigete cu. Nu știu ce e. Era cap. Mama cum la. Chiar ce vengo din garam. Mă jură de ce cum e. Chiar ce vengo din garam. Ce facem atunci? Tu te dai. E ca ugei, e ca ugei, e te chiti. Curcata-ți besi. Ia nu,